bashize hamwe akera kumbo tuzurukundo shuti abateza matwi radio Rwanda mwiriwe mugiye gukurikira ikinamico Museke Weya mutegurirwa n'umushinga la Benevolencia. Museke Weya ihita kuri radio Rwanda kwa gatatu no kwa gatanu saa 2:40 z'umugoroba. Ubwo duherukana nyirabandura yari kwa muganga ategereje kubyara, ubu se yaba yararuhutse ko abaganga bamubwiraga ko hakiri umwanya munini kwambara ubukeyeho umuriro warakaga nyuma yaho nyirandatwa yumviye amagambo umugabo yavugiraga kuri telefone ateye kwibaza byinshi. Cyaje kurangira bite? Samusoni wese yarabonye ndi yarahangayikiye. Reka ntangire mwiyumvire. Mbarubuke, nakugaye cyane rwose. N'amagambo wavugiye imbere yacu uza kumucyura koko? None nasubire rwose iki? Ubusize ntatubwira ngo ni inzoga zabiguteye ngo ntibizongera? Yego. Ishema nawe rutaganira rero. Ndumva dukwiye guha umwanya Mbarubuke akisobanura. Ngaho reba ukuntu wamugize. Urabona ijisho rye ko yarugiye kurivanamo? Ibintu ntibikwiye kugarukira aha. Kuna tuvuga Mbarubuke. Abantu mwe erega nanje ni byangu ibi. Buretse gato, buretse gato. Wasoramo ibyivuze papa. Mbese nyine urebye. Nako mbese namukubise ntabishaka. Ntabishaka. Mbarubuke. Ukuntu twari wanye sinzi ko ngore ibintu mwizi. Ihangane nyiranga. Burya kwihangana bigira bigarukira. Sinzi icyo nasaba mama nuko yashyikiriza iki kibazo ashinzwe kugikurikirana. Hey, n'ubushize nibyo nari nabwiye nyirandatwa ko iki kibazo yakaba yaragishyikirije abo bireba. Oya rwose rutagane. Ugikise mumbabarire. No yasi. Rwose ibyo kunjyana ku Rwanda rwose ndabigenze ntimubikore. Mumbabarire rwose ntago nzongera. Buri munsi sese kuvuga. Oya mutuze. Nge nduvi iki kibazo kigomba gukemukira hano. Turabantu bakuru n'ikiri butunanire. Gakwa. Ndakumva. Ni ukuvuga rero ko ushyigikiye Mbarubuke mu byo yari yakoze. Mumbarizinga. Ariko se ubwo koko wakumva nyararatwe yajyanye Mbarubuke mu rubanza n'imyaka bafite yagira ngo kimfate. None nkomeze nshiriremo rero. Mbarubuke, iyi ni inshuro ya kangahe umundagura hafi yo kunsiga ndi intere koko. Ese ubundi nkubaze Mbarubuke. Ubu nyararatwe wagize utya. Wamukubise wumva urimo gukubita umugore mwashakanye? Ni mumumbarije. Cyangwa ari wamwibeshyemo ikindi kintu? Ariko se ko nabwiye ko ntazongera mwambabariye kuko. Hari umunsi se utabivuga. Ni ukuri rwose sinzongera. Uyu kwisubiraho nawe. Mbese sinzi ukuntu nagize gutya. Uyu ukwiye kwisubiraho. Hanyuma numva umujinya nyine. Wekize. Noneho nisanga namukubise. Va mbese. Hanyuma umugore mwavuganaga umutaka. Mama yabikubaza ukamuhindukira ukamukubita we nuwahe. Anavugira imbere ye bari hanerega niba iyo mparashyano ari yagiye kuzamara utwaka twahinzwe na nyandatwa. Erega ntawe. Nuko yumviranye. Rwose nibarizaga ibijyanye n'intuza n'ingurube nashakaga kugura. Ukomeje kongera igicucu kitagira amatwi rero. Njye narakwiyumviye. Nutangira kubigoreka turagera nayo. Sasa rero ndabona ibiganiro nawe bitageze. Urumva? Wa mugani. Ndashaka kubaza mama umwanzuro yumva akwiye gufata. Mbere yuko nyanda twavuga nge ndumva akwiye gufata umwanzuro. Ariko hanashingiwe ku nshuro Mbarubuke yagiye avuga ko bitazongera. Ariko akarenga akaba yamugize atya. Ibi ni ibintu koko. Yego rwose. Ibyo rutaganira avuga ni byo. Nyamara ndumva iki kintu twagikemura nk'abantu bakuru. Ubeshya ngo urisubiraho. Mama, subiza. Urageza muzehe mu nzego zibishinzwe. Eh, ese akiri burya ntiwe wasubirizaga inyuma y'inzu nkawe utisanga. Ni karibu. Waramutse Samson. Waramutse neza. Waramutse ka hariya wambiye uyu mugabo yitwa nde? Ni Gasore. Gasore wanyu. Cyungaho. None se Gasore burya nimugoroba naraye nanze kukuvugisha menshi ngo ubanze uruhuke. Ngira ngo wenda wari umunaniro none ntacyo byagufashije. Samson iri kwambiya umwana w'umwe umwitondere cyane. Mututibuka na Jinarake. Ivi ni bitugani kabisa. Ahubwo hari ikintu cyanyobeye. Wayobewe n'iki se Gasore? Maze iminsi nitegereza nkabona mu humuro na bumanzi harahindutse bikomeye. Uherutse yose? Kino kibazo cyawe nawe. Urabaza ngo mperuka yo kandi ahubwo nuba ariho ndi? Gaso none saha ni mu humuro na bumanzi. Yoda. Ntabwo hahindutse byinshi. Apa tuko rusangi ntabwo turi mu humuro na bumanzi. Uri kumva? Irusangi? Irusangi? Kuko si ibyo mumbwira ni ibiki? Gaso.
diso shobore kwa wala huye na byinshi bikagushegesha byinshi gusasa huko wakubwira rero ukuntu abantu baba batanashaka ko nibanira n'uwo nkunda mama ake na mama Samson nyamara je nduva ukwiye kuhumuka amaso kumuka oya humura akire ibya gasoro yiwe bitindaho ahubwo si Samson ndakumva gasoro urugo rwanyu ntimuteka kubera iki se kandi ese ko kuva nagera tutararya inzara yarateye ariko none ishano nyambiye Samson kuki uja kurya ugakwepa ndugu yako kandi warambuye ko ari inshuti yawe cyane akiri siga nyamara iri joro twariye ndetse usanze tumaze no gusangira icyayi n'umugati yewe isaha yo kubyuka ndabona igeze reka nigenere ibyanyu nta wabivamo sikiriza Samson nakusikiye akiri yure jama Nimuteka mutwe namubonye kandi nakomeje kubikubwira tushaka kubiyumva Samson oya rwose tushaka kubiyumva oya rwose gasore muzi kuva kera ahubwo amakuru y'imperuka byavugwa ko yaba arashimutiwe huko ubwo se nari kureka abashinzwe umutekano bakamutwara ndeba koko muzi sikiya sasa Samson none se yaje kuzarusangi ate sasa nibyo nshaka kumenya urebye naziriya nkuvu ziri ku maboko ye no mu maso ashobora ko yarakore wica rubozo akaba ari nayo ntandaro yo kwibagirwa bimwe na bimwe uri Yesu si kufanya vizuri bigiraho bigarukira Samson nukuri uri yandamu uyu mugabo ni bandi oya ntabwo ari ryo naramuka nyamara twibye bisaba bibye wowe reka tumufashe mu gihe gito ndaza kureba uko mbona nimero y'umugore we mubwira uko amerewe Reka mbasabe mutuze dukomereza aho twari tugeze. Jya mubanga aho komeza urangize igitekerezo cyawe. Arakoze cyane Mariza. Icyo navugaga kwa rugusaba urubyiruko rwavuye mu gereko kwihuza n'abanyamumburo na bumanzi. Kugira ngo dufatanye kubungabunga umutekano w'impunzi z'ibugo zirino kuko arizo zibasiwe. Nuko rwose jya muba icyo gitekerezo ni cyiza. Yego kigi. Kujya jya mu wanda vuze nibazaga niba tudakwiye gusaba umva afite ishyaka ryo gufatanya natwe akaba ari bo dufatanye. Kigi ngarakoze kutwungura igitekerezo nange ndumva ari byo byiza. Noneho rero urubyiruko rwa mugereko rwumva rwifuza ko twafatanye. Baze kureba Fiat inama irangiye abandi. Fiat haguruka bakubona. Ndari wese rwose. Niba mara kwiyandikisha turaza kongera umubare w'abarari rondo. Fiesta gihagaze reka nsabe mukahirwa mwegere batugeze ibyavuye mu gikorwa twiyemeje gukora nk'urubyiruko cyo kumenya uwateye ubwoba kambaje. Murakoze nyuma yuko umuntu utaramenyekanye yahamagaye kambara muteye ubwoba nk'urubyiruko twiyemeje gukoresha imbaraga zacu tugakurikirana iyo nimero kuko amagambo kambara yabwiye yari yuzuye icyesha gatiro rikabije byaje kugira icyo bitanga se dufatanyije na polisi twagiye kuri ririya shami ry'ikigo cy'itumanaho riri Kabugufi bakora ibishoboka byose umunara wakoreshejwe uramenyekana mwakoze akazi keza rwose murakoze nguherereye mu byagaragaye umunara wakoreshejwe na nimero yahamagaye kambare nuriya wegeranye na gereza tuzera bw'igikurikira ari ugushakisha mu rugo ku rundi cyangwa hari ubundi buryo bwakoreshwa ngero ndumvura ari rwacu twarugaragaje ahubwo iki kibazo gikwiye gushyikiriza urwego rw'umutekano rugakomerezaho none twe tukajya dutanga amakuru akenewe twabikwiye kugenda rwose numvaga banavuga ko wahamagaye kambara ashobora ko yarabikoreye muri gereza reka da gusa birashoboka yego ntitwabihamya bya burundu ariko ngira ngo namwe muzi ko iriya gereza irahirengeye nta bantu bayegereye cyane bahatuye abashinzwe itumanaho bavuga ko amakuru yose yashakirwa hariya muri gereza ubusanzwe ko nta muntu winjira na telefone muri gereza abatagira telefone ni abafunze ariko si ubwiwe n'icyenda niba ataba n'umucungagereza ubwo byamera kose nidushyiramo imbaraga zacu tugafatanya n'abashinzwe umutekano tuzamenya uwabikoze ariko ubwo umuntu utinyuka kwita undi ngo ntizihite azatinda gukurwaho uruhu kugira ngo hari icyo abasigaye ahubwo abantu nk'abo bateje abandi agaciro tugomba kubahagurukira yego mukahe nk'umuntu na bumanzi se suko byatangiye byarangiye bite bisunyibukije ukuntu abahemberaga amakimbirane bacengeje muri bene wabo ko abaturanyi babo ari inyamaswa bigatuma babiraramo bakabagirira nabi cyakora njye nk'umuntu uvuke mu gereko sinabura kubashimira uburyo mukorera hamwe mu gukemura ibibazo byugarije abaturage by'umwihariko impunzi zaje zibahungiyeho
Uyumunzi zivuga zibasirwa zigateshwa agaciro ntitwarebera ko tuzi ibintu nk'ibyaho byatugeze. Ahubwo tuve mu magambo. Nibande bifuza kwa mwitsinda rizakurikira hafi iki kibazo. Njewe ndahari rwose. Sinzigera nihanganira uwo ari we wese witunde amazina y'inyamaswa ababona inkomoko n'ibindi. Nukuri kigi ejo hatazagira n'undi bibasira bamutesha agaciro. Tubirwanye rwose. Oya bahe warahemutse rwose ariko namwe rwose muraretsa kwiye gute se ubwo nari kwibonerekira kankarika kujya guhiga ifaranga rero ngaho rero niba waragiye kuyakorera mpereza y'igitenge hano ngo ngo yiki y'igitenge ubwo se naba narahembwa ngahe nuko rero ntukongere kwitwaza ubufaranga butanafatika ngo umuhangayikishe nk'uko wabigenje n'umunsi ko ndiyiragira ikicyura ntimugahangayike rwose none wose ko uhigimisha urahigima ibiki ariko mama uri kukuno wari wasize yegereka ibura ryabahize ku banyabugo uranyumvirara abo batindi b'abanyabugo keretse uwasubiza ibukumi ngo mbanze mbamare mivugonyo bafite urumva uretse ibyo wawivugisha aho ngaho abanyabugo baragahambirwa gusa none se bakugize bate bahe uranyumvira uyu mutesira niko batamuri gasore musaza wawe ari hehe wamunyereka mwumbarize mama kowe bahasi batamuri subiza se abahizi rwose nawe ntugakabye sinarebaga hasi ahubwo ni agasimba kari kangiye mu jisho abanyabugo sinzababarira namba mu mbaraga n'ubushobozi bwanjye nzababaza uwitwa umunyabugo wese mama ndakumva aho turi kumwe rwose nzagufasha uko nshoboye kose nibyo mwana maze utwireza imbere tumuhindura igikatsi garukiraho bahe garukiraho rwose uranyumvira uko abanyabugo bose bahora abagize babi nkaho bose ari babi batamuri abanyabugo bahora bazi ko hari imbwebwe zibunahunara ntabwo bikwiriye rwose kuzabibona bidatinze bahe ubaye bwa kangahe nkuyama kugira uwutesha agaciro rwose be nako kanyenge umva mbese ubaye bwa kangahe hanyuma se batamuri niba bari batindi bataratinye kwica agasore urw'agashinyaguro bakwiriye iki bakwiriye iki ngaho natubwire ubwo se tujyaho tubashimagize kubera ko gasore atakiriho kandi rero biturutseho erega nanjye ko umuvandimwe wanjye atakiriho birambabaje cyane ariko igisubizo si ukwihutira gucira urubanza abanyabugo bose nkaho ubakomokaho wese yabigizemo uruhare none ngaho mbwira nawe batamuri ni gute koko nshobora kurebana n'umuntu ntuje kandi nzi neza ko bene wabo banyiciye umwana rero ngo tujye tunababyinirira da ndabizi ko mubabaye kandi nanjye nuko none ariko kwambura abantu ubumuntu tubita impyisi n'ibindi ntacyo bitwungura rwose ahubwo bishobora gutuma habaho kubagirira nabi ni ukuri pe ese wakwitabye ako gatelefoni kakareka kumena umutwe ndabona ari Chantal aho alo utiki Chantal ngo bigeze bite batamuri shyira mu ndangururamajwi ndatwe twumve shaba batamuri ntakigenda ubu tuvugana nyirabandura aguye muri koma ngo aguye muri koma nyirabandura narabivuze ariko Manyongo icyakora sinarinzi ko smartphone yakunezeza gutya rwose. Mayida wakota cyane rwose. Unkore uyu muti mana yanjye. Wayikunze se? Umva kuyikunda gusa. Urakoze cyane. Icyo ndi cyo. Kubera uyu muti unkoreye. Nanjye ndajya nkumenyera ikigukwiye iteka byose. Ubwo se ni nk'igiki switi umutima wanjye. Kuko wowe ntubyumva nyine mbwira yewe nzajya nkumenyera ikiruta ibindi byose ubwo ariko ukuntu ifoni ifotora neza amayido bamaze kwifotoresha se nyereka ndore ko ndi icyakakara ndakubwira ngo noneho bamwe baraza gusitada imisatsi kubera ubwiza mfite do ureba nk'izi mfate mu kanya bigihete kandi ubwo nyine n'ubuza wakoze biragenda mana we reka ndore do ukanda aha ngaho urebe birakunde we ngahoze bankinaye nifate nk'abamiti nagondoye izo zikwa kundi babigenda yewe banarigondoye ibyo rero mbega impagararo ariko abamiti mama ufite akazi kenshi rero Buriya rero ntudakandi gake uba aya mafoto yose ubona yamaze kugenda ku isi hose nibyo se koko neza nyereka ndore reka mbande nkwereka hano kuri siti gadama hajya twanyaga hano ra madibo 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 se kandi uramushakira iki
ndangira icyo mpadaka ye. Mabusha ndakwitabye. Niko. Hadi handi tunyere tugiye kuri siti garami ni hehe no kuri seti buke. Sugira ngo birakomeye mabusha. Nyedeka sa. To. Ndira hano aho kugeze ku rubuga rwa Instagram. Kiki basumba stiri. Apo. Bizadoro dashye burya we. Ni nk'amadi yo kunywa rwose. Biroroshye. Wabonye kiba. Taringi abantu zana bose bamaze kukanda. Bye mose tari mana we. Ari komanya kuyemeruka bumwe. Ngaho niba byoroshye injira munyereka yashyize kuri Facebook. Yebo we. Dushyira amapasswords. Ubu njye nagusuga perezida nkabikwereka ukabona ko ikoranabuhanga ari utuntu tw'abadene nkanjye. Urete se njye. Nkajya aha ngashyira amapasi ntwari. Ngakanda ha aski uko bidimye se kandi ariko ubwo nuhasebeye mayiro kumaribo mutabare se ataraseba ndare mabusha paswadi igihanga wakanda ha ugahita ugera ku rubuga rwawe rwa manyobwa maribwa akazuba kibasoye ahabwo ikora murashoboye pe ese ubundi ubwo ko na amafoto ya business washyizeho ahubwo nkabambona ari wowe wenyine wiyamamaje bidacyaza kibanga wangu ntugire ikibazo ahubwo maribo reba agafoto nakohereza kabahereza wakohereje ryarise ntabwo nigeze mbona erega mabuje smartphone yawe iracanganye sasa nitugurane imiheri yanjye nayo menyereye. Oya maribo, oya. Telefone amanyobwira henze ntabwo inganya gaciro niyo yawe. Aha, nange nivugiraga da. Naringize ngo. Eh, maribo. Akira gira vuba we, nanibagiwe. Ngaho. Habaye iki se kandi manyobwa? Oya we. Kombo nayifashe nk'itasi. Mabuja, ufashe posteri se kandi. Gira vuba yawe mfata adahita yo gufata agafoto kandi mugodoba nka kaputeding dageze. Gukagira ute? Akabudetinga yewe. Nuko apudetinga mabusha. Gusa ndakwemeye pe. Ngire ndari ko dite. Urya gahunda wihaye yo gufata ifoto mu gitondo saa sita nimugoroba ugahita wapudetinga urayikomeje. Sasa. Ifoto aho ko hatagira umuntu turenga ko. Icyakora isi irikoreye pe. Nikose. Ko numva gahunda yawe wagira ngo niyo kunyweraho imiti. Shanta. Karam. Mwenye na wandura ibyo bigenze bite na hama gaye batamuriza nagize ubwoba kuko byavugwaga ko ari muri koma ariko abaganga baduhumurije batubwira ko bibaho ko umuntu atinda gukanguka yebwe barabimbwiye numva umusatsi umvuye oda niko kuza nihute inda yari yaramuruhije bikabije rero harya ngo umwana afite ikibazo yego ngo umutima we ntiwateraga neza bituma bafata umwanzuro wo kumubaga naho ugiye kumukubaza amakuru sina uyu musore wacu rwose abya umuhungu mwiza ye n'umuhungu ushitse rwose aho ukuntu kaheze kamenya kunywera kuri bibero mama igihungu yifitiye apeti kubi ese ko ari umugishara iyo nyina bimugendekera gutya umwana akanga amata ese wamuganira ha byari kutubiza ibyuya hanyuma se ikibazo yari yagize kiri mu nda aho nticyaba cyakomeje we rwose abaganga batubwiye kameze neza cyane. Oh Imana ishimwe. Ishimwe rwose. Oh Melody. Disongera gahe dore ntigahaze. Melody. Nibizo umuhungu hano. Tangiye Muhammad Adi. Kujya sujye menya guterura utwana tukivuka rutagana. Oh cyane rwose. Muri wana kasigiye ukagenda rwose. Yewe. Byiza. Aki. Amaze mu yamaze. Ubanye iki tutabonye se mana yanjye? Ngabusha akira amazi bereke. Usuko gacecetse we. Ubanza koko katahaze. Utagani. Ngaho tubwira ikintu watangariraga. Nikuye. Murane bwe uyu muhungu ukuntu avutse asa na nyirakuru. Ariko uzi ko nanjye nari nabibonye we. Gusa abana bakura bahinduka da. Wasanga mu minsi izaza zaba yifatiye undi. Ahubwo se Shanta ubu ntunaniwe. Yewe. Tumva ujye mu rugo iri joro n'indyo umuraraho. Nuko sha Melody ubu nibaza kuko njya konsa byanyubeye ugende rwose uruhuke nyirabandura nanjye ndamwitaho uko bikwiriye ntakanguka ndakubwira urakoze rwose yewe nge sinamenye uko mufasha ariko nuzi telefone yavuga Shanta iyi nimero sawo kuko ntayizi ibi ni biki mwoka byaramwe nuko se mana nacumuye iki koko abayikise abayiki Shanta
Shantari yakiriye gutumwa kibumutunguye bene aka kageni naho ubutaha. Igice maze kumva cyahimbwe na Nahimana Clémence. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo watwungura, wakohereza ubutumwa bwawe kuri telefone igendanwa 0788 0381 16 cyangwa ubutumwa ukabwohereza kuri internet kuri adresse ikurikira musekeweya@yahoo.fr. Ushobora kandi no gusura page yacu ya Facebook ariyo Musekeweya Rwanda, kimwe nuko wajya ku rubuga rwacu www.musekeweya.org. Kuri urwo rubuga kandi uzahasanga ibice byose byahise by'ikinamico Musekeweya. Musekeweya imuhumuro na mumanzi, hakimitse ingemwe z'amahoro tuzitangwe, hari urwango tuzimera. Kongiye kubifuriza amahoro y'Imana nshuti mwese muduteze yombi. Kuri uyu mugoroba twahisemo kubagezaho ubuhamya bw'umugabo n'umugore batubwira uko Shema na Batamuriza bababereye urugero mu rukundo rwabo, bigatuma nabo babasha kurenga ingorane bahuye nazo ubwo batangiraga gukundana. Ubu babanye mu mahoro kandi ngo mu migire yabo ya buri munsi bahora baharanira gutera ikirenge mu cya Shema na Batamuriza. Twabasanze iruhunde mu karere ka Musanze, intara y'Amajyaruguru. Turi kumwe n'umusore cyangwa umugabo? Ndi umugabo. Ufite abana bangahe? Mfite umwana umwe n'uyu n'umudamu wanjye. Aha, ni byiza cyane rwose kubona umugabo n'umugore bakunda Musekeweya, abantu mwabaye amashyira. Nkurikije wenda nk'inyigisho twahawe na Musekeweya cyane cyane kuri Shema na Batamuriza, mu rukundo bagiranye ubu ubwabo batarana abana ngo bashinge urugo, bagiye bahuriramo n'ibibazo byinshi bitandukanye. Nk'urugero nanjye nge n'uyu mudamu tugikundana nk'abasore n'inkumi, byagiye bibaho benshi bakaza bumva ko badutandukanya, ariko ku bwacu twe ntabwo twabyumvishe. Twe twakurikije urukundo, twari dufitanye umwe yiyumvamo uwundi, nuko cyokora tubifashijwemo n'Imana tubona n'ubundi koko birabaye. Rwose biri amahirwe muri kumwe. Muse nk'abadushushanyiriza urugendo rw'urukundo rwanyu n'izo ngorane zagiye zizamo, ariko mutwereka aho bihurira na Musekeweya. Nk'urugendo wenda twe twagize, nuko nyine twagiye duhuriramo nyine n'izo ngorane zitandukanye, ariko nyine mu nyigisho twahabwaga cyangwa dukurikirana muri Musekeweya, tukumva mbese koko abantu ibyo wenda batubwira byo kuvuga ngo wenda ngo uriya mukobwa ese akamushyiraho akantu runaka, cyangwa akavuga ati ese uriya musore ntago biri ngombwa kugira ngo muzabane, twe ntabwo twabyitayeho cyane. Ahubwo twe twakurikije yuko twe twiyumvagamo yuko abantu icyo gihe iyo babayeho nka gutyo bashaka kubatandukanya, nta kindi baba bashaka ahubwo baba bashaka kugira ngo ubwanyu bababibemo urwangano. Kugira ngo ntabwo twabyitayeho, twiyumvishemo ko twe tugomba gukunda nk'uko ntawabwirije undi atijya kunkundira runaka cyangwa uzakunde runaka. Twe nibyo twikuriye ku mutima kugira ngo twe ubwacu dukundane, no mpamvu nta muntu warakagombye gusenya urukundo rwacu. Ese mwakundanye ho muhe mwaka? Twatangiye gukundana 2010. Umwe rukwe undi rukwe? Eh. None se mwumvaga Musekeweya mwese? Tumvaga Musekeweya. Mada ibyo umugabo avuga nibyo ara? Nibyo, kuko njyewe wenda nk'urugero natanga umuryango njye mvukamo n'uwavukamo ntagwiresha, ariko kugira ngo wenda dukundane bikomere byabaga ikibazo. Hazagamo nk'abantu bavuga ati ntago yabuvuka kwa runaka umuntu ufite amafaranga gushakire mu muryango cyane ntago byakunda, ariko kubera ko twari twakundanye nyine nkumva n'ukuntu Batamwiza akunda Shema ntawe bimuhatiye, nanjye namukunze ntawe bimpatiye, mbifashijwemo na Batamwiza bituma nikomeza mu rukundo, nkomeza umutima wo kumukunda ntawe bimpatiye. Mu yandi magambo uri Batamwiza we ni Shema, niko bimeze? Mwanyuze mu nzira ndende birumvikana, ariko se ho mubaniye hari icyo abo bantu bakomeje kubafasha? Bakomeje kudufasha cyane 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 nko kugira ngo natwe tubere nk'urugero nk'abandi, cyane cyane nko ku ngo. Hari ingo usanga ziba zibanye mu makimbirane, ugasanga mbese nk'abagore umugabo aciye nk'umugore w'inyuma cyangwa n'umugore aciye inyuma umugabo we, ariko twe bitewe n'inyigisho twagiye duhabwa ku rugero Shema na Batamuriza baduhaye, byagiye bituma natwe twiyumvamo yuko nta mugabo wakakwiye guca umugabo we inyuma cyangwa umugore we ace umugabo inyuma. Barakoze cyane abakunzi ku buhamya baduhaye. Mbere yo gusoza, reka dushimire abari banditse bose tutabashije gusomera ubutumwa kubera iyi gahunda. Umukunzi wagenewe ishimwe ry'icyumweru ni Harindi Ntwari Cyprien, n'uw'Inyamagabe mu ntara y'Amajyepfo. Abari baduteze yombi namwe turabashimiye, mukomeze mugire ibihe byiza. Kuri mikoro mwari kumwe na Rukundo Charles Rwanga. Musekeweya imuhumuro na mumanzi, hakimitse ingemwe z'amahoro.